premkak denashidi nibyo twabikoze nkuko byamaze kumenyekana nibitero byagutse kandi binini bigomba gusubiza inyuma igisirikare cyo Burusiya abasirikare bacu mu mutwe udasanzwe intwaro zikomeye bose bari mu bikorwa byo gukomeza gushaka icyubahiro cya Ukraine cyanyazwe n'abagome b'u Burusiya kandi nanagiranye inama ikomeye yo mu rwego rwo hejuru ya gisirikare turebera hamwe uko ibintu bihagaze ku mirongo y'imbere ku rugamba twumvise iby'ingenzi byatanzwe na komanda ushinzwe ibikorwa byose bya gisirikare byo gusohora umwanzi kuri ubutaka twumvise iby'ingenzi by'umugaba mukuru ukuriye ubutasi bwa gisirikare minisitiri w'ingabo ndetse kandi n'abandi bose bafite aho bahuriye n'umutekano w'imbere mu gihugu twarebeye hamwe uburyo duhagarika ubushotoranyi bw'umwanzi mu byerekezo byose bitandukanye mu bikorwa arimo kuri ubutaka bwacu bwa Ukraine dukeneye gufata umwanzi tukamubabaza akumva uko intsinzwe imeze ku butaka butarubwe uko kwihagararaho muri ibikorwa twatangije n'iby'ingenzi kandi tugomba kubikomeza ku mirongo imbere ku rugamba mu rwego rwo kunaniza umwanzi twanaganiriye uburyo dushobora gukwirakwiza ndetse no gutanga intwaro dufite ziri mu bubiko bwacu ari uburyo bw'intwaro zo ku butaka uburyo bw'ubwirinzi bushobora gukumira misile zirasirwa mu kirere n'indege z'umwanzi ndetse buretse ibyo twanarebeye hamwe uburyo abasirikare bacu bashobora gukora iby'ingenzi nk'uko bamaze iminsi babikora mu guhashya umwanzi tuzi neza ko ku bwacu buri wese yaba intwari y'ubutaka bwa Ukraine ibikorwa twatangije uyu munsi byo kwihagararaho gukomeye kwa Ukraine nibyo kurokora buri munota ubuzima bwacu twese nk'abanya Ukraine tugomba kuguma mu buzima bw'ukuri nka Ukraine tutitaye kubashaka kudutekerereza uko twege nk'abanya Ukraine tugomba kubaho abasirikare bacu gukomera kwacu byose bizava kukurwanira ishyaka Ukraine dushyize hamwe buri umwe wari wese urwanira kuri ubutaka nk'indwanyi y'amahoro ya Ukraine mukagomba gutekereza kunaniza umwanzi wacu mwese muzi ariwe Uburusiya ndashimira uwari we wese ukomeje kwitanga kubwo gushakira neza Ukraine ndavuga ibi kandi nshaka no kubwira abari ku ruhande rw'umwanzi wacu gukomeza kumushyigikira mu bikorwa by'ubugome akomeza gukora ku butaka bwacu birasa naho nawe ukomangira ikibi se kibi yaragushutsa kuzana ku mirongo y'imbere ku rugamba ari kuri cuza bigendanye n'imbaraga zacu nk'abanya Ukraine ko kurinda ubusugire bw'ubutaka bwacu utekereza ko tuzaca bugufi cyangwa se tukarekuza metero niyo yaba imwe y'ubutaka bwa Ukraine kugira ngo tubone amahoro ibyo ntabyateze kubona tuzarwanira Ukraine tuzarwanira icyubahiro cy'igihugu cyacu icyubahiro kuri Ukraine yacu slava usim kto voyuye i pracuye zaradi nashoy derzhavy slava Ukraine ese koko nyakubahwa ibikorwa byo kwihagararaho kwa Ukraine byatangiye ndavuga ibitero bikomeye ni ikibazo cyiza umbajije reka nkubwire ko ukwihagararaho ndetse no kugaba ibitero bikomeye mu bigo birimo abanyeshuri muri Carsoni bikozwe n'igisirikare cya Ukraine ni gasopo ikomeye igomba gutangwa kuri bo bari kugaba ibitero nibyo ntabwo tubihakana ariko ibitero bidafite icyo bivuza ahubwo bigamije kwica abasivile gusa muri Carson bene ibyo bikorwa nta kindi bigambiriye igigomba gukurikira kigomba kumenyekana kivuye kuri gasopo iri gukorwa ubu tuvugana
nzi neza ko uburusiya bufite igisubizo nyakuri ku nkozi z'ibibi zigamije ikibi gusa. Barimo bariyegeranya nibyo, ariko kwegeranya kwabo n'ibikorwa bibi barimo biraza gutuma Kiev ijya hasi. Nabwo ntinya kubivuga, naganiriye na Alexandro Kachenko, byari by'agaciro kumva abantu bari mu mwuka umwe w'ubwirinzi bw'akarere kacu bigendanye n'ubushotoranyi bukorwa n'ibihugu by'uburengerazuba bw'isi muri iki gice duherereyemo. Ntabwo ibikorwa by'iterabwoba ku Burusiya byafata umunsi umwe, ibiri, itatu tutaratanga gasopo ndetse no kuzinura abatekerezaga gukomeza ibitero nk'ibyo. Ntabwo tukiri muri wa muryo usanzwe wo kubanza gutanga impuruza ku bitero tugiye gukora kugira ngo nibura umwanzi atekereze kabiri. Ingufu zikomeye kandi zihambaye z'igisirikare cy'Uburusiya nizo dushyize imbere kandi zigomba guhana umwanzi byanze bikunze. Guhitana ubuzima bw'inzira karengane, icyo bivuze nuko ushaka ufite ubushobozi akaba ariyo muhangana. Twiteguye gusubiza inyuma ibikorwa byabo ndetse no gucecekesha ubushobozi n'amatwara ari kugenwa n'ibihugu by'uburengerazuba bw'isi. Tuzi neza ko eta majoro z'ibihugu bitandukanye by'uburengerazuba zashyize hamwe mu mugambi wa NATO wo gusenya Uburusiya. Ariko mbere yuko ibyo bikorwa byabo biba, bagomba kwicuza n'impamvu y'intekerezo nk'izo zigamije kwataka Uburusiya. Ndabwira uwo ari we wese, ubufatanye bw'ibihugu bikora mu Burayi na Aziya kugeza ejo hazaza habyo ni heza, kuko twese twumva umugambi umwe wo kurinda akarere kacu ibiturika n'ingufu z'uburengerazuba bw'isi by'umwihariko ndavuga Amerika mu karere kacu. Amatwara ya gikoloni n'intekerezo nk'izo ntabwo bikora muri aka karere. Uburusiya turishoboye kandi turashoboye, buri kimwe cyose kizashyirwa mu mwanya wacyo mu gihe cya ngombwa kandi kigenwe. Ibikorwa bya gisirikare by'Uburusiya bihinduye umuvuduko byagenderagaho mu guhagarika ibikorwa bya Ukraine byo kwataka Uburusiya. Mbibutse ko amahitamo ya rubanda mu kwezi kwa cyenda umwaka ushize yo kwemera kwiyomeka ku Burusiya kuri Kherson, Zaporizhia, Donetsk na Luhansk